Areka muranyinisha. Ngo. Ariko Keri wamugarura mu kazi ko. None ngiye ibingibi biranshuye. Ngiye nkuru kwezi kwa mbere. Nukundi kwenda kuzo bataramemba. Karame papa Nadi. Amakuru ni meza. N'abana baraho. Nta kibazo baragusuhuza. Biragenda neza byose. Ndababwira nta kibazo. Kandi nawe ukomere turagukumbuye abana bambwiye ngo nkuramutse. Sawa nta kibazo tuzasubira buriya. Uzaze vuba turakwiteguye. Ariko mwana uzi ukuntu numva nishimye yatwiriranwe gutya. Mama ni nabyiza ariko. Nta kintu utakoze wamfashije imirimo ngaho gufura, kuvoma amazi, gukora isuku ibintu byose n'ukuri wamfashije. Numva nishimye. Erega mama, rega none ndi umwana mwiza. Nujya umbona nje nasinze, mbanahuye abajama tugasangira ariko ngiye mbanaguza agacupa kamwe. Nukuri ugera. Kamwe konyine. Basi jye mu munsi iminsi biri mu cyumweru. Biriranwe tuganire subundi. Simba nza makuru yawe. Tugerageza byibuze makuru impakanya tuganire. Mfashe imirimo. Nukuri iyo twiranwe mbona umwana mwiza pe. Kandi nukuri nicyo mba nifuza. Ntabwo uzongera kubaho. Nukuri pe. Mama wavuganaga nande? Wavuganaga nande? Wanyumvaga se? Nakumva. Navuganaga na papa wanyu. Se mama, basi papa ntabwo dukumbura. Abakumbura se arabakumbuye bana banje. Yambwiye ngo azaza vuba bose kandi nabyo bintu mwamutumye zabasanira ni mwiza. Subesha mubwire ni mwajya kuvuga. Ese umugoma yakubwiye ko akazi kameze ute? Akazi ni sawa rwose nawe bya bindi nyine ngo ni gahunda. Shana nta kibazo namusuhuje. Erega ndabakunda abana banje. Mwese n'ukuri buramba mbahangayikiye iminsi yose mbasengera pe. Natwe turagukunda mama. N'ukuri. Kugerageza. Ntago nzongera kujya muri biriya ariko nyine ari ukuntu nk'ukuntu umuryango ati ngwino nkubwire nsure nkamusura kamwe yuko nsoma no gukana. Ntaje ugerageza basi umwe mu rugero. Ahubwo maburetse numva bamagaye. Aro, meze bite musaza? Naboneye nibere mu rugo nanjye nari maze kwitunganya ariko nari ruganira na mama. Nese muranshaka? Areka muranyinisha. Ngo. Nawe yose turanywa harimo na konyagise. Mama naga bya konyagiye. None se umva? Ndaje naga ari ibintu bigoye nukuza nkagusura none se bamwe unze ngusure se. Ndaje manga mari kugana na mama. Sawa. Ndaje rwose nta kibazo. Hako nawe ujye ubanza utegure, sawa? Akoma uziko zamuyigeze kumbwira ngo naguherutse kumwishyura. Kandi shawe nazamufitanye ubusho. Happy. Buri munsi mwamwitsiritana. Kwitsiritana kuri kutubeshya kugira duteze mama na papa. Akaya tubyihorera. Ngo zamu tumufitiye amafaranga? Ingoma yamufite ariko mwumvishije vuga. Ariko se zamu yabaye ati Ako mama ubwo zamu nawe waramuranga. Amakuru yose. Nkuko mwangasanga. Cyane byiza kabisa. Ashaka umukobwa ahita nadize. Wa mukobwa? Bana umuzi? Ashaka umukobwa ahita nadize. Shaka umukobwa wa mukobwa Nadia. Ari kuziko Nadia wabaye boro. Abahunga b'abakobwa baza kuri bashaka Nadia. Uzi kumushaka kubundi wowe wahe. Ndumva nta kirenze ariko namushaka ambwira nimba hari. ayo mafaranga noneho ndaza kuyamwishyura nuko atanyibukije naho amafaranga yo kumwishyura ntiyarabuze rwose. Ako mama numwishyura. Zamu namaye amafaranga reka. Ugura yama cyangwa yamukata. Umbwire ko angana ndayamukata nta kibazo. Oya birarenze Nadia hanga kwinjanga ni kondisi noneho ngo Nadia ntabwo byashoboka kuba Nadia ndabona pe uri mwiza pe nari sori biteye ko kwinjiza hano ariko ntabwo byakunda ahubwo wowe wasijya n'utunamba twawe kwena nkungango hangaje n'umuntu system nye nawe urabyumva Kuva nta birenze ariko ubwo nimba umunyimye kandi gendera sawa nose narakusigiye utunumero Katisubirire mu gikari twe nge nayo
nayo ni mu mirimo. None mugende papa wanjye arabasubiza. ndumva nta birenze sawa rero ubwo musigara narakunsiga utunomero ndahombye kabisa ariko Nadia azanye n'abantu batubutse ariko ntabwo namuhakare bo nubwo atubutse. mana akazi kamaze kuncanga akazi karamvunye ariko Kelly mama nta kibazo kirimo nukuri ko jya ugerageza ubu urasubiriye kandi ugiye kongera kunywa. oya ngiye kunywa nukuri Jya ugerageza basutanye kandi ni ukuri umwe mu rugero. njyewe nta gacupa kamwe ntazankarenza Tega ubashe no kwizigama ubu ubona uzaba umugabo gute. ndabyumva ndumva inama mubwiye mama kandi njye uza kandi njugukurikiza ugerageza usenge wiragiza Imana mwana wawe. Imana buriya niyo itumye turiho. njye niyo ngiye no kuryama ndasenga ariko kwiragiza Imana nicyo kintu cya mbere. Ibyo tubamo byose twiragije Imana ntacyo byatumarira. ariko urebye n'icyaka cyanyishe si unywa amazi ra None se unywe amazi wabiki? oya Amazi ni ubuzima. amazi abyimbishira mama nukuri ariko nyine nuko inkora akabyeri kamwe karangira rega amaga ndi n'umwana mwiza wa nubwo ndeba hano sinkunda kujya mu bakobwa sinjya nkunda kwiba nta kibazo Ibyo byose nta na kimwe byakugezaho. Gerageza ukore wizigame ubashe no kwibuka ko natwe tugukeneye. cyane ni urukundo Kelly wamugarura mu kazi kose abakiriya baraza bambaza Kelly buri wese Kelly kandi akazi kamaze kunanira ndebera gutera imizigo kugira gute ariko urazi Mwana nta kundi nyine ngaho genda ureba abo bagenzi bawe ari kutebuka. mama ndatebuka Utaha kare. sawa Kelly ngiye kumugarura mu kazi vuba abakiriya babone Kelly wabo kandi nanjye mbona amafaranga cyane ko nari maze kubumba n'abakiriya benshi Noneho ngiye ibi ngibi biranshuye ngiye nkuru ukwezi kwa mbere n'ukundi kwenda kuza wataramemba ko nkorera abakire ibifite ku mufuka no kwikupira byimbye pe anabibona aho bataricara ibizuba rirake noneho icyaka mfite ibi nabyo wapi kabisa ngewe nanze kubibabwira nzi ko bazanyishura bibwije none niba arimo kunyishura ibigenda bibabwira kuko icyaka cyambambanye pe cyambambanye